Yesu ashimwe bene data. Wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo. Umwanya Imana ibigira ngo tuvugishe mu byukuri ni wo mwanya nyamukuru mu nzu y'Imana burya habamo ibyiciro bitandukanye, gahunda zitandukanye ziba zateguwe. Ariko uyu mwanya mwita umwanya nyamukuru kuko ni umwanya duha Imana kugira ngo ituvugishe, tuganirize mu ijambo ryayo. Uyu mwanya rero turawukunda kandi tuha agaciro kuko tuba tugiye kunguka Imana ibigiye kutubwira, icyo yaduhamagariye, ibigiye kutwigisha, kandi turunguka, turunguka ndabyizera. Biratwubaka, byubaka ubugingo bwacu kuko ibi ni ibyo kurya by'ubugingo. Gahunda rero nk'uko mubizi niyo gusoma ijambo ry'Imana ku buryo burambuye, inkuru zo muri Bibiliya nk'uko nabihawe n'Umwuka w'Imana, kugira ngo ijambo ry'Imana ribe muri twe rigwiriye, tujye tugira amagambo y'Imana muri twe abe menshi agwiriye, tujye tuyagendana, tujye tuyazirikana, mbese muri twe habemo ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero mbere yo gusoma aho nateguye, reka tubanze dusenge Imana. Mana, turagushimye kubw'umwanya mwiza utugejejemo, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Uyu ni umwanya duha agaciro kuko ni umwanya ukomeye. Mana, ubugiye kutubwira icyo waduhamagariye. Reka imitima yacu iturize imbere yawe Mana, yumve ijwi ryawe. Reka Mana, icyo waduhamagariye uyu munsi tucyumve, kandi ijambo ryawe rigere aho ridukura naho ridushyitsa. Mana, ribe muri twe rigwiriye kugira ngo riturinde kugucumuraho. Mana, ndagushima ko wongeye kumpa aya mahirwe yo kuganira na bene data ku ijambo ryawe. Nciye bugufi imbere yawe Mana kugira ngo mbaze nezwe, amaraso yawe anyeze antunganye nkubere igikoresho wishimira. Mana, ntabaringe ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Nanjye nemeye kukubera igikoresho rero Mana. Reka Mana, ntabaringe uvuga ahubwo abe ari wowe Mana. Udusobanurire, utwigishe, kandi abumva ijambo ryawe Mwami bafashwe naryo, ribaryohere, kubera ko ijambo ryawe rigomba kuturyohera, tukarikunda kandi tukarigendana, kandi kigeretse kuri icyo tukaryumvira, tugakora icyo risaba. Urakoze rero, ngaho ngwinubane natwe muri uyu mwanya, wigaragaze nk'Imana, natwe imitima yacu ikangukire kukumva. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amena. Uyu munsi rero tugiye gusoma inkuru zijyanye no kwizera. Kwizera. Kwizera icyari cyo. Kwizera, reka mbivuge mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere bwo kwizera ni ukwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tukamwakira, tukemera igikorwa yakoze ku musaraba i Goligota, tukakigira icyacu, tukemera ko ari twe yapfiriye, tukemera ko yapfuye mu cyimbo cyacu kugira ngo tutazacirwaho iteka, tukakira agakiza. Uko ni ukwizera kwa mbere. Kwizera kwa kabiri rero ni uburyo umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Kubaho mu buzima bwo kwizera kurangwa no kwizera imibereho yawe yose, ukabaho mu buzima bunezeza Imana, ukabaho mu buzima bw'ibyiringiro. Kwizera ko Imana itabeshya, kwizera ijambo ry'Imana, ukizera ko ibyo Imana yavuze ari ukuri, ukizera amasezerano y'Imana. Ubwo ni ubundi buryo bwo kwizera. Ngira ngo uyu munsi rero tugiye kuganira kuri icyo gice cya kabiri cyo kwizera kuranga abakijijwe. Kubaho mu buzima bwo kwizera, kugenda nk'abizera. Dukurikije icyitegererezo cy'abatubanjirije, nk'uko nkunda kubivuga ko inkuru zo muri Bibiliya ni inkuru zitwigisha, ni inkuru tugenderaho, ni inkuru twigiraho. Ibyiza tukabikurikiza, ibibi tukabyirinda. Aha rero tugiye gusoma Abaheburayi igice cya 11. Mu by'ukuri ni inkuru tuzi, ari nayo mpamvu ijambo ry'Imana ari ibyo kurya, niyo twaba turizi, niyo twaba dusanzwe turizi. Iyo rigarutse nanone ritugwa neza, Imana idufashe cyane. Ni inkuru tuzi, Abaheburayi igice cya 11, haranditse ngo kwizera icyari cyo, ibyitegererezo by'abizera nyakuri. Bene data, mutega amatwi ijambo.
mu byukuri ubusobanuro bwaba bukeya ariko na nawe wumve mu byukuri aho uhagaze kuko ijambo ry'Imana indurirwamo aba ni abatubanjirije muririmbyi w'indirimbo umuhimbyi w'indirimbo yararimbye ngo twigiye ku birenge by'abatubanjirije hari abo twigiye ku birenge izi nkuru zo muri Bibiliya rero zituma natwe tugira umurongo duhagararamo tugiye gusoma rero iki gice reka dufatanye kucyumva reka tuhasome mu izina rya Yesu Abaheburayo 11 kwizera icyo ari cyo ibyitegererezo by'abizera nyakuri kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri icyatumye abakera bahanywa neza nuko bari bagufite kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara kwizera niko kwatumye Abeli aho Imana igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza ni nako kwamuhaye guhamywa no guhamya ko ari umukiranutsi ubw'Imana yahamyaga ko amaturo ye ari meza kandi niko kwatumye nanone akivuga nubwo yapfuye kwizera niko kwatumye Henoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa kandi ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka kwizera niko kwatumye Nowa atinya Imana amaze kuburirwa nayo ibyo bitaraboneka akabaza inkuge yo gukiza abo mu nzu ye ariyo yacishije iteka ry'abari mu isi aragwa gukiranuka kuzanwa no kwizera kwizera niko kwatumye Aburahamu yumvira Imana imuhamagariye kujya aho yari agiye kuragwa nuko agenda atazi iyajya kwizera niko kwatumye aba umusuhuke mu gihugu yasezeranijwe akaba nk'umushyitsi muri cyo akabana mu mahema na Isaka na Yakobo abaraganywe nawe ibyo byasezeranijwe kuko yategerezaga umudugudu wubatswe ku mfatiro w'Imana yubatse ikawurema kwizera niko kwatumye Sara abashishwa gusama inda nubwo yari acuze kuko yatekereje ko yasezeranije ariyo kwizerwa ni nacyo cyatumye umuntu umwe kandi uwo yari ameze nk'intumbi abo akomokwaho n'abangana n'inyenyeri zo ku ijuru kuba benshi kandi bangana n'umusenyi uri mu kibaya cy'inyanja utabarika abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga bikiri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi abavuga batyo baba berekana yuko bashaka gakondo iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu kwizera niko kwatumye Aburahamu atamba Isaka ubwo yageragezwaga kandi dore uwasezeranijwe ibyasezeranijwe yari agiye gutamba umwana w'ikinege uwo yabwiwe ibye ngo kuri Isaka niho urubyaro ruzakwitirirwa kuko yibwiye yuko Imana ibasha ndetse kuzura n'abapfuye nicyo cyatumye amugarurirwa nkuzutse kwizera niko kwatumye Isaka ahesha Yakobo na Esau imigisha y'ibizaba kwizera niko kwatumye Yakobo ubwo yari agiye gupfa ahesha imigisha abana ba Yosefu bombi agasenga yishingikirije ku ipfundo ry'inkoni ye kwizera niko kwatumye Yosefu ubwo yari agiye gupfa
yibuka ibyo kuva mu Egiputa kw'Abayisiraheli agategeka iby'amagufa ye. Kwizera niho kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi atatu amaze kuvuka, kuko babonye ako kana ko ari keza ntibatinya itegeko ry'umwami. Kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutukwa bamuhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babitse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa ntatinya umujinya umwami, kuko yihanganye nkureba itaboneka. Kwizera niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho. Kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi, Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Kwizera niko kwatumye inkike z'amabuye z'i Yeriko ziriduka bamaze kuzizenguruka iminsi irindwi. Kwizera niko kwatumye maraya uwo Rahabu atarimburanwa n'abatumviye Imana, kuko yakiranye abatasi amahoro. Mbese mvuge ikindi ki? Igihe cyandenga mvuze ibya Gideyoni n'ibya Baraki n'ibya Samusoni n'ibya Yefuta n'ibya Dawidi n'ibya Samweli n'iby'abahanuzi baheshejwe no kwizera gutsinda abami no gukora ibyo gukiranuka no guhabwa ibyasezeranijwe no kuziba iminwe y'intare no kuzimya umuriro ugurumana cyane no gukira ubugi bw'inkota no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi no kuba intwari mu ntambara no kunesha ingabo z'abanyamahanga. Abagore bahabwaga abo bapfushije bazutse, abandi bakishishwa inkoni ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza, abandi bakagereshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe, bicishwaga amabuye bagakerezwa inkerezo bakageragezwa bakicishwa inkota bakazerera bambaye impuzi ntama n'izihene, banyazwe byose bakababazwa bakagirirwa nabi. Yemwe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo. Bazereraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga. Abo bose nubwo bamaze guhamwa neza kubwo kwizera kwabo, nyamara ntibahabwa ibyasezeranijwe, kuko Imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza kugira ngo abo badatunganywa rwose tutari kumwe twakira ijambo ry'Imana. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana rirerire. Numvise umwuka w'Imana nyine yamfata kujya mvuga ijambo ry'Imana muri ubu buryo, gusoma izi nkuru zo muri Bibiliya kugira ngo abafite ugutwi bumve. Nk'uko Yesu yajya gukunda kubivuga ati ufite ugutwi kumva niyumve. Ni ukuvuga rero ngo muri izi nkuru zo muri Bibiliya nyine twumviramo, izi ni intwari zo kwizera bavuze muri Bibiliya. Ntabwo bavuze bose kuko ntabwo wavuga intwari zo kwizera ngo uzirangize, kandi bene data na n'uyu munsi zirahari. Nubwo Bibiliya yarangije kwandikwa, ariko na n'uyu munsi hari intwari zo kwizera. Ibyo mujye mubimenya kubera ko
hari abantu nyine bahagaze mu kuri barahari hari abantu bazi ibyo bemeye hari abantu babihagazemo hari abantu bera imbuto zikwiye abihamye kugo kwihangana iri jambo ry'Imana rero numvise umwuka ari impata kugira ngo rifashe abizera rifashe abamaze kwizera umwami Yesu ribafashe gukomera muri uru rugendo ribafashe kubaho mu buryo bwo kwizera kubera ko ijambo ry'Imana ravuga ngo abakiranutsi babeshwaho no kwizera ntabwo babeshwaho n'imbaraga zabo ntabwo babeshwaho no gukora kwabo ntabwo babeshwaho no gushakisha cyane ntabwo bana bishobora nuko ngo abakiranutsi babeshwaho no kwizera aha rero hari ababihagazemo neza batubanjirije tugomba kwigiraho ni inkuru ndende nkuko nabibabwiye ntabwo babavuze bose ntabwo bavuze bose kuko muri zivuru ntabwo twasomyemo ba Debora ku ntambara babavuze mu bundi buryo ko bavuze ngo hari abambitswe imbaraga ku rugamba babavuze ntibavuga amazina ariko mu by'ukuri ibikorwa byakozwe byo babivuze hari abambikwaga imbaraga ku rugamba bakarwana kandi bakanesha hari abarenganijwe ba barabyihanganira ariko abo bose babaye intwari zo kwizera niyo mpamvu nabwiraga ngo hari abo mutasanzemo amazina ariko barahari barahari nyine nka Debora ubona ari imvuzi yabaye intwari ajya kurwana kandi aranesha barimo bayifuta babihagazemo neza we bamuvuze hari ariko nka ba Mordekayi na ba Esteri abo bose murabazi uburyo babaye intwari barusi banga gusiga ba nyirabukwe byose murabizi yewe no mu isezerano rishya barahari bakoze imirimo myiza barahari batabita bakoze imirimo y'intangarugero babihagararamo neza muzi ko igihe cyageze agapfa ariko aho yafashe ntibabyemere bagatakira Petero bati uyu niwe watubeshagaho Petero akasenga Imana ikamuzura izo zose ni intwari zo kwizera nabo tugomba kwigiraho natwe tukabihagararamo tukagendera mu kwizera cyane cyane dushoborwe n'ijambo ryitwa ngo kwihangana kwihangana ni ijambo nkunda cyane kwihangana ni ijambo nubaha kubera ko kwizera kutagira kwihangana ntabwo byakunda biragendana kuko naba twasome mu by'ukuri barangwaga no kwihangana bakabihagararamo kwihangana bagategereza amasezerano kwihangana bakabishikamamo uko ibihe byaba bimeze kose uko byasa kose ariko bakabihagararamo murazi ko hari abatabona urwogo rw'intare Danyeli ariko abihagararamo ba Meshaki Saduraka na Abedenego bajugunywa mu itanura ry'umuriro ntibabihakana ariko banga kwihakana Imana babihagararamo neza Imana itugirire neza Imana iko uko ishaka ubugingo bwayo itakuba ufite hari abo yemeraga bagapfa hari abo bateraga amabuye bagapfa nka ba Sitefano Imana ikabacyura ariko bakabihagaramo neza hari n'abo yarengeraga mu itanura ry'umuriro ntibashe bakabihagaramo neza ni ukuvuga rero ngo Imana ni umukozi w'umuhanga na n'uyu munsi rero hari abo Imana izarinda bari mu murimo wayo rwose ikabahagararaho ikabarinda hari n'abizemera bagataha ibikora uko ishaka ntuzabushwe n'iby'Imana uvuga uti se nk'uyu muntu mu by'ukuri yari umukozi w'Imana akorera Imana neza none si uku cyagiye aragiye nyine ubwo igihe cyageze ibyo ntibizaguca intege ntibizagukure mu kwizera nurumva n'abatubanjije niko byagendaga hari abo yarindiraga mu itanura ry'umuriro bagasohokamo nta n'agasatsi kahiye ariko abandi babatera amabuye bagapfa abandi babicisha inkota bagapfa Imana itugirire neza ngo hahirwe uw'ibyanjye bitazagusha Yohana ku kirwa Patimo bamujyana baba ngo birarangiye tugiye kumutayo ubundi azagwe ageze y'ijuru rirakinguka ahubwo abona Imana Imana idufashe cyane ngo bamukaranze mu ngunguru y'amavuta bavuga ngo ashe ahubwo asohokamo yabaye umusore Imana itugirire neza Yohana umubatiza amaze kubwira Herode ngo warakosheje muka Herode aramugambanira bamuca igihanga ari mu nzu y'imbohe Imana irabyemera urumva abantu bibaje byinshi Yohana umubatiza
yabatije Yesu yabaga mu butayu abwira abantu ngo mutunganye inzira z'Uwiteka mugorore inzira ze mwihane mumuve mu byaha mukore byiza ategurira Yesu Yesu amaze kuza bamushyira mu nzu y'imbohe agwamo bamuca igihanga urumva ni ikibazo gikomeye yaramuhamije yateguye inzira ye ariko dore bimubayeho Yesu arabyemera ntabwo ikibazo kuri Yesu ari igihanga cya Yohana ntabwo ikibazo ari uko ari mu nzu y'imbohe ntabwo ikibazo ari uko akiwe igihanga ikibazo ni uko ariwe mukuru mu bwami bw'Imana Imana ishimwe cyane yaramuhamije timubabyawe n'umugore nta muntu uruta Yohana urumva ko iby'Imana birahambaye by'Imana birakomeye tugomba kubaho mu kwizera ibyo twanyuramo byose tugomba kubaho mu kwizera nukuvuga ngo iby'Imana ni iby'Imana hari ibyo yemera bikaba nibyo koko Imana irarinda turabizi Imana irarinda Imana itubereye maso Imana iraturinda ariko ntibibuje nuko isarura bayo hari bamwe bazagenda tureba bari mu murimo bahamyaga Yesu batajegajega tubone baragiye tubone baratashye bagiye mu bwango mu ijuru ntabwo tuzabasangayo isaha yacu nigera munsi wageze tuzongera tubabone tuzabasangayo ibyo ntibikaduca intege ntibikaduhangayikishe ntitukibaze byinshi ngo turaye tudasinziriye mbese nk'ibi ni ibiki ese nk'uyu uko agiye aragiye natwe tuzagenda Imana itugirire neza ariko intwari zo kwizera ngo bazereraga mu mashyamba bambaye impu barenganirizwa ubutumwa bwiza bari kubahiga bibiliya barazitwitse abantu bagenda babundabunda ngo barebe ko baramuka benshi bagapfa Imana ikabyemera hahirwa uwo iby'Imana bitazagusha Imana ikora uko ishaka nuko byamye izakurinda mwene data izakurengera izagucira inzira izakubunikira mu mababa yayo ariko hari n'undi izareka agatambuka Imana idufashe cyane izakurinda kujya mu nzu y'imbohe ikurengera ikuburanire ikuneshereze hari n'abandi zemera ko bajya mu nzu y'imbohe ikabareka bakajyamo kugira ngo bajye kuvuga ubutumwa bwiza byose ni byiza Imana idufashe kubakunda Imana byose bifataniza hamwe kutuzanira ibyiza ntihagire ibiguca intege ntihagire ibikubabaza ntihagire ibitumura rudasinziriye Imana ikontorora byose Imana icyo yitayeho n'ubugingo bwacu kureba uko buhagaze Imana ikireba n'imitima yacu kureba uko ihagaze mwene data rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo niho bikomoka rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa mutima wawe urinde kwinjiramo ibibi mutima wawe urinde kugambirira nabi mutima wawe urinde gukora ibibi urinde kugambana umutima wawe urinde guhemuka mutima wawe ntugatume winjiramo ubugome oya ntihajye mishari oya rinda umutima wawe mutima wawe wuzuze urukundo mutima wawe wuzuze imbabazi mutima wawe wuzuze ijambo ry'Imana mutima wawe wuzuzemo ubugwaneza mutima wawe wuzuzemo ibyishimo mutima wawe ushyiremo amahoro rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa kubera ko iby'ubugingo ariho bikomoka uhagarare mu kwizera wiringira Imana uhagarare mu masezerano ibi birimo amasezerano menshi cyane ibyiringiro byiringiro by'abizera ibiriri mu butunzi reka tubike ubutunzi buruta ubundi mu mitima yacu hari ryo jambo ry'Imana bibe muri twe rigwiriye rituyobore Imana itugirire neza kwizera sezerano rikuru rihatsa yandi ubwami bw'Imana tuzabamo ijuru tuzaba mu buziraherezo
iryo ni isezerano Yesu yamennye amaraso ye kugira ngo iryo sezerano turishyikire abamwizera bamwiringira ntateka tuzacirwaho tuzabana nawe mu bwami bwo mu ijuru mena ubwo azaba yakira itorero azaba yakira bamwemeye Imana itugirire neza iryo ni isezerano tugendana iryo niryo ritwiringiza iryo niryo rituma tunesha iby'iyi si kubera ko mwisi turabashyitsi turayimukira iwacu no mu ijuru imena Imana ishimwe icyantangaje aba bose twabonye n'abandi batavuze ariko tuzi abo barapfuye iryo sezerano iryo byiringirwa ngo tuzabibonera rimwe aho ndakunda cyane baradutegereje kugira ngo tuzakirwe rimwe tuzasangira iyo byishimo rimwe Imana ishimwe bapfanye ibyiringiro bapfanye kwizera ariko umunsi wo kwakirwa twese no kugororerwa no guhabwa ibyasezeranijwe iby'amaso atigeze kubona iby'amatwi atigeze kumva ibitarigeze byinjira mu mitima yacu tuzabibonera hamwe nabo izo ntwari zo kwizera reka nawe ujye mubare w'intwari zo kwizera nawe ngo biriya yarangije kwandikwa ariko nawe wakwandikwa hari ibyo wakora by'ubutwari ukabihagararamo neza Imana itugirire neza nababwiye ko igikuru ari ugusubira ijambo ry'Imana tukumva ukuntu byagenze hose nta basubiramo ngo barangize ariko mu by'ukuri babaye intwari babihagararamo neza natwe nicyo dusabwa turasaba kubuha intwari mu by'uru urugendo rugana mu bwami bwo mu ijuru tukaba intwari uko byamera kose ngo iyo ukiranuka ugeze kugupfa uzahabwa ikamba ry'ubugingo wihangana akageza imperuka uwo ni uzakizwa bene data ndabasabira kwihangana kugeza ku mperuka ndabasabira gukomera gushikama mubyo twizera Imana ibampere umugisha ndabakunda bene data kandi turabana b'Imana reka turangwe no kwizera tubigumemo natwe wa munsi ugeze tuzagaragare na ziriya ntwari zindi zatubanjirije duhabwa ibyasezeranijwe reka dusenge Imana Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza izi nkuru ni nziza zitwereka intwari zo kwizera babihagazemo neza Mana mu gihe cyabo natwe turinginze ngo mu gihe cyacu dushoboze utwambike imbaraga zo guhagarara mu byizerwa tudateraganwa n'imiraba tudahuhwa n'imiyaga y'isi ahubwo dushikame Mana kugira ngo natwe kuri wa munsi tuzagaragare hamwe n'abariya turi guhabwa ingororano urakoze Mana ngaho shoboza bene data abazumvira ijambo bose mwami ubandike imbaraga zo kunesha ikibi n'ukuri bahagarare mu kwizera kandi birashoboka kandi uko kwizera mwami n'ukuri kutangwa nawe turingize cyane mwami kugira ngo ukudukomereze tubihagararemo neza tubishikamebo icyo tuzi icyo nuko tuzagororerwa ngaho rero habene data imbaraga ukomeze kutwereka ubukiko bwije icyubahiro cyose gikomeze kubicyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.